gusuhuza kandi nkomeze kwifuriza ibihe byiza uri kutureba wowe ukunda kudukurikira buri munsi ngira ngo abantu benshi cyane bakomeza kugenda badukurikira n'ubuntu no kuri TV ngiye nitwaye Misharom ngiye gutegura kugeza na bino biganiro bitandukanye byo mu buryo bw'iyobokamana cyangwa se buryo bwo kuganira tukamenya ikiri kuvugwa hirya no hino mu buryo bwa gospel benshi cyane bakunda kugenda badukurikira kandi tukomeze no kwifuza ibihe byiza uyu munsi rero ngira nkuko muri kubibona na nyarutse mbazanira umuririmbyi ubarizwa mu itsinda agiye kutubwira aratubwira amazina yatubwire uko akora ni icyakora se nibiki niba aririmba se ni aratubwira niba ari ikindi akora ariko icyo nzi cyo nuko ari umuririmbyi ngira ngo abantu benshi cyane barabizi cyane kandi basanzwe mumenyereye mu itsinda rikomeye hano mu gihugu ariko ni kugira ngo navuga byinshi cyane reka mbanze muhe ikaze abanze atwibwire kandi ahita nakomereza ko tugenda tuganira mwiriwe amakuru ki ni meza amakuru yawe kuri kuvuga gakeya meze neza ndabashimiye mbere na mbere nitwa Sandrine niyo muhoza nsengera muri ADPR by'umwihariko ndirimba muri ministeri yitwa Power of the Cross. Power of the Cross ndabazi bari abaririmbye indirimbo zirimo We Believe in Jesus Name hari n'indi ndirimbo njyaga numva ngo yigenda mu buryo bwa uraza kutwibutsa ariko iyo ngiyo ni yamenyekanye cyane twakoze kugenda twumva Power of the Cross ni bantu ki ariko nyine wongerejwe indumbi uri kuvuga nk'abantu bavuga ku biganiro byo ku radio sasa bari kugenda babwira abantu ngo baryoherwe n'iki byose nyine babakobwa bavuga amajwi yabatuje ariko uraza kwihangana wongerejwe kugira ngo tuganire nagira ngo nabari kutureba nabo bakomeze kunyuka Power of the Cross ni bantu ki n'akaririmbo kabo kugira ngo abantu batanabazi barushaho kubamenya. Murakoze. Power of the Cross ni ministeri yatangiye muri 2007 ihuriwemo n'abantu b'ingeri zitandukanye harimo abakobwa abahungu ndetse n'abapapa ndakeka ari byo. Yes, akaririmbo ka Power of the Cross kugira ngo ni benshi cyane bazi bashobora kuba bagize ariko batari kuyihuza n'indirimbo kubitumenda nka We Believe in Jesus Name kuko niko kazwe cyane shobora kuba ndi kuvuga amagambo yako nyamara abantu batazi injyana uko imeze kugira ngo abantu barusheho kumenya. We believe in Jesus name, He done on the cross for us. Thank you Jesus for your love. Mana Yesu wanjye ndahimbaza izina ryawe Mungu Yesu wangu ndatukuza jina lako Jesus you are my superpower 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 superpower. Yes, indirimbo nziza cyane yamenyekanye nka Jesus you have done for us bivuze ngo wapfiriye ku musaraba you have done for us died for the cross. Yes, ni ibintu nk'ibyo ngibyo wapfiriye ku musaraba uzira twebwe ni indirimbo irimo nk'ubutumwa buvuga ibyo gupfa ku musaraba ndabeshya ni twebwe ntabwo indimi tuzizi cyane. Yes, iyo ndirimbo mujya kuyikora mwari mugamije iki? Twari tugamije kwamamaza ubutumwa bwa Yesu cyane cyane kuvuga uburyo yadupfiriye ku musaraba tuvuga ko twizerera mu mbaraga ze kandi nyine Yesu niwe superpower wacu nyine niwe mbaraga zacu. Dutangira batubwiye ngo nkorera muri ADPR ukaba uri n'umuririmbyi muri ministeri ibyo bintu ko bitamenyerewe cyane cyane ku baririmbyi ba ADPR ibyo bintu babishoboye ute? Ibyo narabishoboye ubundi biterwa no kuntu umuntu atekereza kandi n'icyo ashaka. Ngewe rero nsengera muri ADPR Kimisagara kandi nyine ahantu barambuhura ntako banzirika cyane ku buryo nabura nyine kugenda ngo ndirimbe n'ahandi. Yes, tukiri kuri Power of the Cross mufite indirimbo zingahe kuki mwabuze mwino minsi ntabwo muri kugaragara sinzi impamvu muri tari kugaragara kandi twari tumaze kumenyera ko muri abantu muri bamwe mu bantu bagaburira imitima ya benshi.
Power of the Cross ntago twasinye turahari ariko twari dufite n'igiterane gikomeye hano twari dufite konseri muri uyu mwaka ariko kubera corona virus nange murabizi yaragihagaritse habura nk'iminsi mikeya ibikorwa byo ni byinshi dufite turi kubateganyiriza by'umwihariko muri iki cyumweru tubafitiye video tugiye gusohora igasohokana nyine na audio yayo hanyuma dufite iyindi album yose yarangiye ubwo dutangiye indi album ya kabiri. Yes. Reka tuvuge ngo Power of the Cross ni groupe igiye kuzanzamuka cyangwa se igiye kubyuka kugira ngo abantu benshi bari barababuze baze kuba bababona. Tujye ku ruhande rwa Sandrina nkuko wavuze ati nitwa Sandrina wowe watangiye kuririmba ryari abantu ntabwo benshi bakuzi kandi umva Power of the Cross ni ya kera. Murakoze cyane. Njyewe natangiye kuririmba nkiri umwana mutoya nakuriye n'ubundi muri ADPR niyo mpamvu nasengeraga nyine igihugu ntago hazwi cyane niyo mpamvu abantu benshi batagiye bamenya hanyuma ntago nduwa kera muri Power of the Cross niyo mpamvu abantu benshi batanze ariko turi gukora neza ndabizi muzahita mumenya ngo bivuze ngo mwino minsi Sandrina hari amakuru ari kugenda avugwa cyangwa se ndi kugenda mbona ku mbuga nkoranyambaga ko we n'abandi baririmbyi batandukanye mwa mufite indirimbo ngo ihuriyemo n'abandi baririmbyi abo baririmbyi ni bande iyo ndirimbo ni iyihe? Iyo ndirimbo iyo ndirimbo yitwa Amaraso ya Yesu ni meza hanyuma abastari bagiye bahuriyemo n'iyo ndirimbo harimo Claudina utuze kuri Kidendezi akabamo Isro True Promises bari abamwogora ni benshi ariko muzayibona vanga muzatamayibona. Hayenda tuganye hanze kugira ngo tumenye n'ubuzima bw'umukristo cyangwa se ubuzima bwawe mu buryo bwa gikristo mu buryo busanzwe ubundi watubwiye wakirijwe watangiye muri korali ukiri muto cyane ukorera muri École de Dimanche cyangwa se ibyo bita Sunday School urazamuka icyo nicyo gihe warutangira gukizwa cyangwa hari ukuntu nyarumva abantu bavuga ngo bavuka ubwa kabiri kuko icyo gihe numva waba utari wamenye ibyo kuvuka ubwa kabiri nicyo gihe wakijwe? Oya njyewe nakijijwe mbere yuko mbatizwa mu mazi menshi cyangwa se mvuka bwa kabiri navukiye mu muryango ukijijwe mama wanjye niwe wagiye nigisha kuririmba niwe nakuze ari dirigente wanjye hanyuma yaho nza kubatizwa muri 2015 ariko nyine mbese je nakuriye mu gakiza nago rigeze mbona umwanya wo kujya hanze navuga ngo yes. Ubundi yenda mu buzima uyo bavuze umuntu kuvuka ubwa kabiri bishatse kuvuga iki kibazo nkunda kukibaza abantu benshi sanakiriye nkababaza ngo ese iyo ko ni ubuntu no kuri TV ngira ngo urumva yabashyize byo tushyizemo ngo ubuntu no kuri we wumva ko ari ikintu kigiherere ku buntu bwa Kristo ukuri inzira no kuri gutyo iyo bavuze kuvuka ubwa kabiri kuri Sandrina bayumva babashatse kuvuga iki? Kuvuka ubwa kabiri no kwemerera Yesu kaba umwami n'umukiza w'ubugingo bwawe hanyuma noneho cya kimenyetso dukora cyo kubatizwa kuri yaba kwibiza no gupfana na Yesu noneho akanya umaramo hagati ukiri mu mazi mo hasi no guhambanwa nawe noneho kuri ya nyine uvamo no kuzokana nawe nuko mbyumva. Yes, wemera ko agakiza umuntu ashobora kugatakaza akaba yarimbuka? ndabyemera birashoboka kuko bivuga nyine umuntu ashobora kuba yaravutse yabyawe n'Imana akaza gupfa nyine urumva kuvuka mu kabiri no kubyarwa n'Imana ukaba umuntu yabye Imana yabyara umuntu agapfa mu buryo bw'umwuka asubiramo nabyo kuko nyine iyo umuntu avutse bwa kabiri ababivuze ngo abyawe n'Imana ko muri Yohana ya gice cya mbere n'uvuga mu gace turavuga ngo haravuga ngo abamwemeye bakayibara izina ry'aho bashobora kuba abana b'Imana bavutse bwa kabiri then Imana ikaza gupfusha ikaza nyine uwo mwana agapfa. Birashoboka cyane bitewe na life condition umuntu ababayemo birashoboka ko wabura umukristo cyangwa se bitewe n'abo mubana cyangwa se naho barizwa cyangwa se n'ibyo remo bikaza kugutera kuva mu gakiza. Yes, ni ubuntu no kuri nge nitwa Emi Shalom ningewe kugira ngo ibintu wagenda nkwakirira abashyitsi cyangwa se abatumirwa batandukanye tugenda tunagana ku musozo ku kiganiro yenda twakwita kigufiya uduhaye tugenda tugana ku musozo. Sandrina abenshi cyane muri no minsi bari kugenda bavuga ngo coronavirus yabaye intero yabaye n'inyikirizo ufata gute ikintu cya coronavirus arimo bavuga ngo ni igihano cyavuye ku Mana wowe ubyumva gute? Igihano cyavuye ku Mana ngerago mbizi gusa wenda kuntu ngiye nyifata ngenzi ko nyine bagiye bavuga ko hari igihe tuzagera mu bihe by'imperuka akaza indwara z'ibyorezo
tuvuga tuti nyine kuri coronavirus, abantu coronavirus yabaye intero n'inyikirizo, abantu bavuga ati coronavirus mu abantu hose iravugwa ku isi yose, ni ikintu kiri kugenda kivugwa. Coronavirus ni igihano cy'Imana nkuko benshi babivuga, abanyamadini bavuga ati Imana iri guhana abantu bayisuzuguye. Isi yose yasuzuguye Imana. Oya, njye nagaruka mbifata simbizi, gusa ukuntu njye mbitekereza nzi ko muri Bibiliya handitswe ko nyine ku munsi nyine ibimenyetso by'imperuka bizagenda biba, harimo n'indwara z'ibyorezo n'ibindi njye ahubwo mbifata nk'aho twageze mu minsi y'imperuka, mbese Yesu yenda kuza, ahubwo twitegure ntabwo ari ibihano. Yes, urakoze cyane rero Sandrine, ariko ntabwo ukuntu watwakiriye mu buryo bw'umuririmbyi wo muri Power of the Cross, cyangwa se umaze igihe mu by'imiririmbire, ariko ngira ngo wenda wanadusezera muri ubwo buryo kugira ngo n'abantu nyine bagendane iyo mood. Murakoze. Umwami naganze, umwami naganze, umwami naganze mu mitima yacu, yankojeje w'ikiganza cye, kuva ubwo mwemerera kuba inshuti yiwe, kuva ubwo mwemerera kuba inshuti ye, kuva ubwo mwemerera kuba inshuti yiwe. Murakoze cyane. Yes, uwo rero ni Sandrine muri kuva muri Power of the Cross, kuva mu buryo butandukanye bwa twagiye tubana nawe. Tumushimire ko yabanye natwe n'ubuntu kuri TV, kugira ngo dukomeze ugenda ukurikira ibiganiro byacu, kugira ngo wakora subscribe cyangwa se ugakora na share ukabisangiza n'abandi, kugira ngo abantu benshi cyane bakunda ubutumwa bwiza nabo babone ino nkuru nziza zitandukanye mu buryo butandukanye. Ngira ngo rero kabisa tumushimire cyane, kandi nizere ko n'ubutaha tuzamukenera, kandi tubacumire kuba mwakomeza kudukurikira. Ibihe byiza, bye.